nziza uri imana yihagije uri imana ifite ubutware n'ubushobozi turagushimye igitondo nk'iki cy'umugisha uduhaye tugushimiye ineza yawe Kristo ndagushimye ko wampaye akazi nkaba mbasha gufasha mama na murumuna wanjye datanya guhora ku ngoma nkweretse na mama teta nkweretse na tetu baho umugisha ubagirire neza nyagora ku ngoma ndakwinginze nanjye ungirire neza uyu munsi ubane nanjye undinde kandi ndengere ni mu izina rya Yesu amen cyangwa wateguye ntagihari kirahari nuko mama wawe yarambwiye ko mbanza nkandurura neza nzi cyo mbaye uze nkubwire kure kuntu kiba kininyozura ubwo icyenda kinywa na sukari irimo iyo urya igikombe kiba gisa umva hari pari nshaka kujyamo nimugoroba mama nataka kumbaza uze kumubwira kuri bwo nyiryama naniwe maze uhituma amagara ndahita mfata moto nose uragenda utabimubwiye nyoshonyosho akumaze kwigira icyo nazi muri uru rugo gusa ndaza gukwereka icyo ndi cyo muri uru rugo mu kanya nose urashaka ko tumubeshya umva Claudine mfashe umve imbere utaranzamurira kamere njye ndi umukristo ntabwo nabeshya tete noneho twanabigambiriye gusa ndaza gukwereka icyo ndi cyo muri uru rugo n'isoni hehehe umva imbere kutagenda ntazi isura yawe mva mu maso ah yamaze ngo ibyo kate yawe mu ashubwo nibwo nemeye ko nawe wari umwe yabona ukuntu nzindukiye sha teta nawe uri umwemera gato noneho wagiye wemera ko nari nkukumbuye kuva karibu twigire mu nzu none se nagomba nshaka kuba ndi hanze mama ari muri konjara arwaye oke nshaka kubitanga sura cyabo mama ararwaye umva nabirenze ariko ah Teta mwaretse kunyanduriza ko hatari humuka. Idiot, akugisha uramenyera. Ngiyeba mbenetse gutambuka, nihandura hokorope. Si cyo hemberwa, si uri umuyaya? Waretse. Ese ko kandi umuyaya bivuze ko ntari umuntu nkawe? Nshuti yanjye. Nyumvira sanda. Ubwo nawe uhamagara abantu nawe wagenda. Umuyaya nkawe nuka nk'iki. Ubwo se mwanyuze mu gikari basi. Umva twigendere. Ngwino tugende uyu nguyu ni umukozi si cyo yemberwa se basi wakumvisha bwarimo umva sanda twigendere ako teta wagire ku mutima mubi ni ukubera icyo unyanga umva ndakwanga ndakwanga ubimenye ahubwo unyirinde bazungu ishoto ko tundi watuguriye cyane na dukunze shiti yanjye eh mvangiza amahirwe igeze wanyu
Claudine! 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 Ndavuga iyo nyiba. Umva kanza n'igikapu cyawe turebe. Claudine bite byawe. Usigaye wiba. Kanono turebe. Iyi ni iki? Kandi teta amaze kunanira. Iyi ni iki? None se ko Navuga mukavuga ngo nayanjye. Claudine. Aya mafaranga nibiki wayakwe te tanzanira ka gasakoshi kanye ndeko amafaranga atari amwe nari kuzajya kurangiza nzanira nzanira ihute nzanira ndaramuka sanze nta yarimo aya mafaranga yakuye hehe amafaranga ngo uhembe ubu utudufaranga mereza hano mamakira sanga nta yarimo urambona habwo se urambona Oya have check. Ngo ngura senga. Ubyuka mu gitondo wanga kujya gukora nguri gusenga. Claudine. Hey. Ufite ibibazo. Erega naya hari, naya ni Maria nayawe. Claudine uratinyuka kanyiba? Nta soni. Cecekaho. Uratinyuka kanyiba? Niki kintu mba nta guhaye igitumu nyiba gira vuba fata ibintu byawe rimwe kabiri mbabarira nuko winkoraho winkoraho ukuri nabwo nakira aya mafaranga wari wayahembwa wowe yavuye he gira vuba fata ibintu byawe rimwe kabiri gatatu usokere mu rugo winkoraho utangiye kunyiba nakakanye ibyo mama avuga ntubyumva mama aranirwara igenda fata abajura kandi ngaruke nsanga wagiye uri kunyumva neza tuteta kubera icyo uri umwana mubi buri munsi uhora umbeshye ahubwo usura ngo utaragenda umva narakubwira ati ngiye mu gihe utubahirije amategeko yanjye menye ko ndi umwe mu babosi bawe mu gihe utayubahirije ngomba kukwirukanisha ukamenya ko ntanisoni uzawigira ahubwo ihute ngo umwana mubi icyo akoze ihute genda
Teta. Karame mama. Ngwino hano mubwire. Nzanira amazi yo kunywa. Banguka. Banguka. Teta ibyo nibiki? Unzana icyayi nagutumye amazi. Na amazi reba. Amazi bayazana mu itasi. Genda unzanira amazi mu kirabure wimvugisha amagambo menshi. Ah, ndako teta. Nzanira hano, zana. Akarana sanabi koko. Ubundi uba wogeje. Birogeje, birogeje ubwo asa. Nzanira ya sakoshi yangira mu cyumba. Banguka. Ninde wamfungura isakoshi ko yari ifunze. Ugasanga wenda wabyibagiwe. Ah, turabona ntatekereza. Se ko ntabizi ntabyo nzi. Wampanaguriye twadukwete nari nakubwengeye kwambara. Gira vuba vuba. Garuka gato nkubwire. Untegurira n'imbuto mbanze ngende ndiye dore ngiye kugenda kandi akazi ndi gutenda. Kandi ugire vuba vuba. Yego. Banza uhanagurize inkweto n'ibindi byose ubikore. Ko mbona wirakaje? Oya. Gira vuba. Shoo. Ni namaze kwitegura ndaje dutwike. Umva teta. Ntiyagira ahantu gitogeje biriya byombo. Utanakoropyira tuwarete yo hanze. Nuse pasuwetse nkaza kubikora ngabuse. Ah ah. Nuse. Ushaka ka njye kubyikorera? Bas. Ase mama. Ushaka njye kubyikorera? Nuse bas undi mukozi yaraguze tuzagarure bas Claudine. Claudine n'ubusambo bwe. Tumugarure ntago yiba. Ntago yiba. Mama nyine nundakarira umbabarire ariko nyine Claudine naramubeshye. Ntago yigeze atwiba. Nari mbizi. Bukute se kandi. Nuse kwe cyamwirukanye kandi ubizi. Nagira ngo urebe akamaro Claudine yari adufitiye. Nawe uvunike nk'uko yavunikaga. Ubirebe neza. Ndakeka umaze kubibona. Akazi Claudine yakoraga agashoboye. Kuko igihe wazaga gutwara amafaranga mu isakoshi yanjye ntago nari nsinziriye. Ndagukurikira uyashyira mu gakapu ke nkubona ndetse n'imyenda yawe uyishyiramo. Basi mama, I'm so sorry. Basi nundakari mbabarira. Imana mbabarira kuba naramwirukanishije no kuba naramwangiraga ubusa. Mama mbabarira. Ariko umaze kubibona nyine imyitwarire yawe. Uburyo usigaye witwara muri iyi minsi. Teta umaze kwitwara nabi. Ego. Mama mbabarira. Alo. Claudibiti. Ngwino mu rugo nkubwire. Nuse mama nago amwirukanye. Nago namwirukanye teta. Ariko anti wawe. Ibi byose nabikoze mbizi kugira ngo nkwereke isomo n'ubutaho utazabyongera. Mama basa n'usubiye. Ego. Ibyo bintu urimo nutabivamo uraza kumbona. Mama. Kandi mu minsi itari mike urabyongera tuzaserera. Ego. Bibu bwa mbere n'ubwa nyuma. Nyine Imana imbabariye kuba naramwangiraga ubusa. Teta, njyewe ndi mama wawe. Ntabwo wakagombye no kunsaba imbabazi zingana gutyo. Kuko amakosa yose wakoze ndayazi kandi narakurebaga.
ahubwo uze gutegereza Claudine naza umusaba imbabazi kuko niwe wahemukiye. Ese mama si wamwirukanye? Ceceka. Ibaze nk'iyo mba ntamubonye, ntakubonye. Byari kugenda gute? Ubu ndi mwana bari kubura akazi, abura aho ajya ariko namujyanye kwa anti wawe kubera yuko nari mbizi ko ntakosa afite. Akize umusaba imbabazi kuko niwe wahemukiye. Nge ntago wampemukiye. Kandi ubutaha sinzongeye no kubona Claudine ari gukora akazi wenyine utari kumufasha. Uri kunyumva neza? Uri kunyumva? Claudine bit. Ni byiza mu mateta. Meze neza? Yego. Teta makuru. Ni meza. Bite Claudine. Yego, nari nguhamagaye kugira ngo ugaruke mu rugo. Kubera ko nari mbizi neza ko ntakose ufite twarabivuganye urabizi. Nakujyanye kwa anti wa teta ibyo twavuganye urabyibuka neza. Yego. Rero nagira ngo ugaruke mu kazi. Yego. Ne Claudine. Yonyine mbabarira kubyo nagukoreye byose, Imana mbabarire kandi nawe mbabarire kuba narakwangira gusa. Kubera ubu ngubu nzajya ngufasha ibintu byose kandi ntabwo nzongera. Kubabarira ariko ntuzongere.